rero kureba mwana cyakoze ndabashimiye cyane umuntu wese wigomye gahunda ze ndabizi ko muri no mihanda bigoye cyane kuri akwigomya amasa isanga amasaha ibi by'agaciro ndabashimiye kandi urukundo mufite muzagumane nibirangira ahangaha urakoze arakoze cyane umubyeyi wacu arakoze uburyo adushimiye Love for Monday, Monday to Sunday, my love for Monday. One day I'm going to be a child. Watumye nitwa Mabukwe. Ubwo rero uwo mugabo ndamwemera umugabo wanjye mwamumpaye ra umugabo bateruye umugabo wanjye iyo nitegereje neza nkareba amazina Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazina Innocent Necheraz urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingwana manzi na innocent nukuri ndabashime mwahisemo neza nukuri murabiranye Manzi na innocent songa mbere turabashyigike. Ntabwo namuvuga mu izina ariko kubera izina yitwa n'uburyo ari ryiza ntabwo nabura kuvuga innocent. Innocent turabizi ko ari buri muntu wese uri innocent aba ari umuntu ubana neza n'abandi mwava mu byimbo byanyu mukagejuru mukatuganiriza ku byo mwabonye kuri uyu munsi wanyu mukuru turari basabye again and again murakoze cyane dizera yuko abantu nasangaha mwese nta bitabagambanye ariko nabo mwagambanye igihugu sinagambanye ibintu bibi ahubwo mwagambanye ibintu byiza imana yumugisha Ndakeka bari hano bose banze nk'uko yavuze ni Innocent nkaba ndi umudamu wa Manzi cyangwa se Sadunda cyangwa se Sengiyumva Jean Marie nkaba ndi umumama umwana umwe n'umugabo umwe Yeah,
abana byishimiye kubona ihano hari imbaga ingana gutya ni iby'agaciro cyane buriya nimba ugihume uzahanira kugira inshuti kuko utabana ntabwo waba uri hagati y'abantu bose umuntu wese wafashe umwanya we akaza hano ndamushimiye cyane uvuye ku mutima ndetse n'umutware wanjye washyizemo imbaraga zose muri bino bintu mbaga ijwi ntabwo nazi ko ibintu biri kuba navuye mu rugo ambwira ko tugiye Nyamata ndavuga ati se uramvana tujye Nyamata urumva turi butahe ati turarara hakaba hari n'undi mugambanyi uri aho murumuna wanjye nawe bafatanyije kugambana yego ndabikunda mena muri make ngewe ni amakuru nari mfite twaje tugeze hano numva hamagaye Titi ngo usange witeguye tuhite tugendaga amasaha atadufatira mu nzira Titi nawe ati ndaje tugeze hano ati Titi ko udasohoka urimo abatwinjizemo tugira ngo agiye gufata Titi naho muje ku kuja kukujya gute cyakoze ndabashimiye cyane umuntu wese wigomye gahunda ze ndabizi ko muri ino mihanda bigoye cyane buriya kwigomya isaha imwe amasaha abiri ni iby'agaciro ndabashimiye kandi urukundo mufite muzagumane ntibirangire aha ngaha urakoze arakoze cyane umubyeyi wacu arakoze uburyo adushimiye twamutunguye ariko nyine byari bikwiye ntabwo byari kukunezeza gutya cyane yuzu ubizi aho kuko utabizi sheri wawe nabonye ariwe master planner yateguye umupango hakugeze ahangaha kandi biradushimisha twese none rero databuja ndagusabye uhaguruke mu byimbo byawe utwakirire umushyitsi mukuru nawe abo tungana n'abakiriya ariko hari aho ngira databuja mukaba rimwe mwifatiramo mu mutwakire urakoze cyane kandi uko umugani Imana ibahe umugisha ndizera ko nta muntu uranga udasenga twese turasenga nubwo wenda habaho akantu kadusoma ariko twese turasenga sibyo shade 3 2006 twuzuye uyu mwuka hanyuma reka twemerere cyangwa se dusabe nk'uko babidusabye tudatinze twakire umushyitsi mukuru hano biraza kudutunga ariko turabyakira kubera ko ari umubyeyi wacu kandi akaba umubyeyi udukunda cyane kandi akaba umubyeyi w'icyitegererezo w'intangarugero tugira ngo bitakugoye umubyeyi mwajye ijuru hanyuma mukatugezaho ijambo Dis-moi ma belle si tu es bien Christ est à vous Salam alaikum Alléluia Amen Amen Imana ishimwe kuri uyu munsi ni itariki ya 26 iyi ni itariki y'ibyishimo kuri njyewe iyi ni itariki y'ibyishimo z'umubyeyi ariko abatanzi ubundi si ubundi buranzi uwaba nzi namanika amaboko
muraya mazina y'imihanda nitwa mama kagugu ariko amazina yanjye nitwa ntacurutimana Alfonsina Andre Salmon More time, I want to tell you that I love you. One more, I want you to know. Without you, nobody love you for Monday to Sunday. I love you from Monday. Monday to Sunday. Again and again, again and again, no one be. Again and again, again and again, no one be. Urukundo nazabo na hani, uri hariye. Uri keza, uri mwiza, ujuje uburanga. Ukuri, awasa nawe, inukira, dere mu maso. Se bitangaje mani ya kukurema iya fashe pose uri kirezi irezi kera shimwe rugira we wakuduhaye shimwe rugira we wakuduhaye. Ndamwemera cyane niba watumye nitwa mabukwe ubwo rero uwo mugabo ndamwemera umugabo wanjye mwamumpaye umugabo bateruye mumpa umugabo wanjye ako wagiye wigenza wagiye wigenza ngo umushyemo ko kizigenza hi
Mwambore kati.